Dadu, aho ugeze ni mu ijuru. Ikaze mu rubanza. Ye? Ngo iki? Ngo irado yapfuye? Yego, nibyo, ntabwo ukiri mu isi y'abazima. Nishwe n'iki? Nta sida ndwaye, nta bicurane ndwaye. Irado yapfuye. Ceceka! Nukomeza kwitwara nabi mu rubanza, turakujugunya mu muriro. Gushyira mu rubanza? Nakoze iki? Ese nonesheje? Gusubiriremo, aho uri mu ijuru, wamaze gupfa kare. Itegure dutangire urubanza. Rubanda byo mwigize ngo uri marayika. Uri marayika ndi ubundi sha. Marayika Gaburiheli. Gaburiheli. Gaburiheli se ibyo ngiye birankanga. Ceceka! Nukomeza kwitwara nabi mu rubanza. Ko ntaragucika kandi. Oya se. No kurwana birimo mwa. Mwitwaza imbaraga mufite kadukubita n'inshyi. Urubanza ruratangiye. Iradumwa mu rubanza rwo mu ijuru se, no mu mudugudu ntago ndaburana. Ntacyo sha, ntacyo. Ngaho ndeka twumve. Yewe se ngeracumuye iki? Icyaha cya mbere ushinzwa urumogi n'ayandi. Mbona icyo kunywa itabi ni kazungu. Wibeshya, kazungu ararengana. Ni ikigingi wampaye urumogi, ntabwo usanga nywa itabi ngewe. Ariko naho narunywa sha, hari urwo rwanguriye. Urumogi rwampaye urumogi no mu ijuru byageze. Ubundi se uranshinze urumogi, si mwe mwabiremye, si ibyatsi mwaremye. Hwera hwera. Ari muzi ko tutazabinywa. Kwitegura kwawe ntacyo kumaze, icyo kiraguhamye. Bintera ubwoba. N'ibindi bisigaye nibiguhama, turakujugunya mu. Icyaha cya kabiri ushinjwa ni ugutera abakobwa n'abagore b'abandi amada. Nicyo nikiguhama, urajya mu muriro. Icyo cyo ntago cyampama, n'ubwo ukinshinze Imana izakinkuraho. Yose irabiyobewe. Ngo ndajya mu muriro. Umuriro kumaramo iki? Umuriro niba batarawuzimije nzagende iradu se ninjye uzajya guhira muri uwo muriro wanyu. Ni icya gatatu. Kwiregura kwawe ntacyo kumaze, icyo kiraguhamye. Ibindi bisigaye nibiguhama, turakujugunya Nta mu n'icyo muriro. nzakora, n'iryo juru nzarikurura. Kandi sha iradu, urasuzugura iby'Imana ubizanye ute? Ceceka! Icyaha cya gatatu iradumwa. Ubusambanyi kiraguhamye, urajya mu muriro. Ariko urandetse. Uba nkubwire, nta cyaha nakoze, nta n'icyo nzakora, n'iryo juru nzarikwirukanamo nditahemo ngewe. Gabanya amahane dukomeze. Icyaha cya gatatu iradumwa. Ariko ubundi niba uri umugabo wakwigaragaje njye nawe tukiyesura aha ngaha, abamarayika bakabireba none. Kuvuga cyihishe nyine, igaragaze wishete. Iradu niwe uri kubwira, ni iradu uri kubwira ngo uramushyira mu muriro. Vayo noneho ishete. Cyihishe. Ubwo bushyano buvuye he? Ceceka! Ukomeza amahane urakubitwa. Tegereza gatoya urebe. Ngo hari icyaha cya kane. Homvombwa tumva. Icyaha cya kane, urashinjwa kunyaka ubugore cyangwa kunnya mu Ariko rero buriri. biriya byo kunya mu buriri byo ntabwo nari nabipanze pe. Ceceka! Abandi bageni ko batarya, wagiye kurya isorori y'imbwija ushaka iki? Rero kamubwire, icyo cyo nushaka ukinkureho, kunya mu buriri ntabwo nari nabipanze. Dore nazanye umugore. Uko ndeba uku, kuva mvutse sindasambana. Wibeshya, gusambana nibwo buzima bwawe. Icya mbere abaramfumba. Ceceka, warasambanye. Ntangira gutekereza ndi agahinja gatoya, banteruye ndi kunyara mu bibindo, ndi kunya mu buriri. Rero kubera ko ntari mbimenyereye, ndwaye n'inzoka, ndwaye macinya, nahise njya mu buriri. Icyo cyo ntabwo wakinshinga, nawe byakubaho. Urarushywa n'ubusa n'imbwija wariye, icyo kiraguhama. Uzajya imbwija urebe ko utagwaye izo. Ubwo si ubusobanuro, abandi bageni ko batarya, wagiye kurya isorori y'imbwija ushaka iki? Urebe ko utagwaye izo. Mbo urubanza rurarangiye. Hohera hohera, nzaguma muri ibyo ngibyo se icyamamare. Ndabona wanze kumva, kankoresha izindi mbaraga. Ariko marayika mwa. Ziba winyabiza.